Reka nongere mbahe ikaze kuri YouTube channel yanyu, ya channel tugomba kureberaho ibintu byose, amasomo, inkuru n'ibindi, ndetse n'amakuru agiye atandukanye hano hanze. Hari abantu bamaze iminsi bambwira bati: "Ese buriya za nkuru zacu zagiye he? Ya masomo yacu yagiye he? Ya masomo y'abasaza, ya masomo twese twiga akatugirira akamaro muri ubu buzima?" Ariko reka mbabwire ngo amasomo yarahari, ntaho yagiye. Stay away from idiots. Wumva amagambo dutangiranye uyu munsi ati: "Jya wifata ugume kure y'ibigoryi." Stupidity Kubera ko contagious. ubugoryi, ikintu bita ubugoryi, ni ikintu cyandura, kimeze nk'icyorezo. He sanga buriya umuntu agira ubugoryi, cyangwa se ugasanga yari umuntu uri sérieux, wiyubashye, abantu bose bubaha, kubera ko afite inshuti nyinshi zigira ubugoryi, ibintu bidasobanutse, ugasanga nawe asigaye agira ubugoryi budasanzwe, ukibaza ahantu yabukuye. Stupidity is Ngo ujye uguma kure, wifate ugume kure y'ibigoryi, kuko buriya ngo ibigoryi cyangwa se ubugoryi ni ikintu cyandura, kikandura nk'icyorezo. contagious. Your friends Inshuti zawe do good ziba zishaka ngo ukore ibintu byiza, than them. ariko ntukore ibintu byiza kuzirusha. Care. Niko hano hanze bimeze. Abantu barakwifuriza gutera imbere, abantu barakwifuriza kugera ku bintu byiza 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 byose wifuza, ariko ibanga riba ryihishe inyuma y'ibyo no kukwifuriza uko gukora neza ni uko baba badashaka ko ukora ibintu byiza kubarusha. Niko hano hanze bimeze. Wicara uri menge uvuga uti: "Eee." Don't say Mujye mumenya ubwenge. to everyone to make them comfortable. Nanone yavuze ngo ntuzigere uvuga ngo yego buri kanya, yego, ubwira abantu yego kugira ngo bumve batekanye. Nimvuga we yasabira baragira ngo iki? Ubuse sindaba mubabaje? Ubuse sindaba? Oya, ntukavuge yego ugira ngo abo bantu batekane. Umuntu azakubwira ati: "Ko nashakaga ko dukora ibi n'ibi," ariko wowe kubera ko wumva ko bitakumereye neza nyine, utabyishimiye, kuvuga ati: "Reka mubwire yego, mpfe kumubwira yego, basi yumva atekanye." Of two before you commit. Ariko baratubwira ngo jya umanza wisuzume, urebe mbere y'uko uvuga yego, uvuga ati: "Iyi yego ugiye kuvuga ngiye nta kintu ntwaye? Ese sindasigara ndi kwicuza, ndi kuvuga ati iyo menya nkavuga oya?" Hey, rero ngo ujye uvuga yego wabanje kwisuzuma, urebe: ese ngiye ntacyo bintwaye? Niko umusaza atubwira. Many people don't, Abantu benshi ntago bagukunda, especially if they see you as a competition. cyane cyane cya gihe abantu bakubona nk'abantu muhanganye, abantu muhanganira mu bintu. Abantu turabizi bagira amashyari, amashyari nta hantu ataba. Rero kumva ko abantu bose bagukunda ntago bishoboka. Abantu baba bari hirya no hino, abo mukorana, abo mwirirwana, uratera imbere bagahekenya iryinyo. Rero ngo abantu benshi ntago bazagukunda. Ibyo byo ubyitegura buri munsi, unabimenye. Life Ndetse nawe wimenye, uvuga ati: "Abantu bose ntago ari ngombwa ngo nezeze abantu bose, cyangwa se bambere inshuti, bankunde." Kubera ngo abantu benshi ntago bagukunda, cyane cyane cyagiye bakubona nk'umuntu muhanganiye nko ku kintu runaka. Rule your life with your mind, Ijya uyobora ubuzima bwawe ukoresheje ubwonko bwawe, not with your feelings. ntuzayobore ubuzima bwawe ukoresheje ibyiyumviro byawe. Every bad decision Kuko in life ikosa ryose dukora muri ubu buzima riba ryuzuyemo amarangamutima, ndetse was mind. ikosa ryose dukora muri ubu buzima, ryose ryose ryose, Every single one. mbisubiremo, ryose riba ryuzuyemo amarangamutima. Ngo jya ukora nk'umunyabwenge, uyobore ubuzima bwawe, ubutegeke ubuzima bwawe ukoresheje ubwonko bwawe n'ibitekerezo byawe, apana ibyiyumviro byawe, kuko ibyiyumviro akenshi biratuganza, ugasanga turi guhemukira abantu, turi gukosereza abantu, turi kubeshya abantu, turi kugirira amashyari abantu, ugasanga turi guhemuka nyine, turi gukora nabi. Buri kosa ryose dukora muri ubu buzima riba ryuzuyemo amarangamutima, buri kosa ryose wagiye ukora muri ubu buzima. Nanone, Always listen to your gut. buri gihe jya wumvira wa mutimanama, Somehow it kuko umutimanama hari igihe umenya ibintu utakekaga ko wamenya. Ngira ngo buri muntu wese agira umutimanama, wa mutimanama ukubuza kuba wakora ikintu kiba ugiye gukora, ukaba ubizi ko ikintu ugiye gukora ari uguhemuka, ariko agatima kagatera kakavuga ati: "Wabiretse, wabiretse." Know your worth. Ijya umenya agaciro kawe. Put yourself in the bargain. Ntuzigere wishyira ahantu muri mondisi, ujye umenya ahantu ubarizwa. Others will value you. Ibyo nibyo bizatuma abantu bose baguha agaciro. Jya umenya ahantu ubarizwa, wimenye ubwawe. Truly fly. Buriya ngo igihe kirihuta cyane. Grateful always because it Jya uhora ushimira Imana, uvuga uti: "Mana, ushimwe kuba igihe cyihuta," be worse. kuko buriya ngo igihe gishaka cyahagarara, kigahagarara cya gihe wagize umunsi mubi, kigahagarara cya gihe byagucanze, zakumiyeho. Bikakubana urusobe, ukavuga uti: "Icyankura muri ibi bibazo." Ariko tujye dushima Imana kuba igihe cyihuta, ndetse igihe kikagenda, ibintu bikavaho, wahura n'ibintu byiza, ukaba uzi ko ejo haraza ibibi, ejo hakaza ibyiza, ejo hakaza ibibi, bikagenda bisimburana nyine, ibibi ntibihagume n'ibyiza ntibihagume, byivanga, byivanga, byivanga he. Live like there's no tomorrow Rero ujye ubaho nk'aho uzapfa ejo, nk'aho ejo hazaza atari ahawe. and do what you love. Noneho ukore ikintu cyose ukunda, uvuga uti: "Iwana n'ubundi igihe kirihuta, ibihe bigahindagurika, reka nkore icyo nkunda." Don't get bogged Ntuzigere down in regret. ntuzigere usubizwa inyuma no kuba wakwicuza cyane. No one is perfect. Kuko nta muntu w'intungane ubaho, twese turabizi, nta muntu w'intungane ubaho, nta muntu w'intungane ubaho, byumve neza. Happiness. Ndetse ntukirukanke ku byishimo, uhiga ibyishimo. Stay positive Wowe jya uguma mu buzima bwiza, wumve ko utuje, and you will experience joy. nibwo uzasobanukirwa ibyishimo icyo ari cyo. Pana kwisiteresa, ngaho uri kwicuza, ngaho uri kuvuga ati: "Iyo menya, iyo menya," ngaho uri kwirukanka ushaka ibyishimo, kuki abantu batankunda, kuki bariya batanyibonamo, kuki bariya, wowe oya. Jya ubaho ubuzima bwawe, uvuge ati: "Njye ntacyo nshinja Imana." Ewana, ubundi urebe ngo urabaho wishimye. Pay close attention to those who say they love you Jya witondera abo bantu bakubwira ko bagukunda, because so kubera ko bavuga ko bagukunda. Abo bose bavuga ko bagukunda, akenshi usanga batagukunda, they only use you. kubera ko baragukoresha gusa. Trust in yourself. Jya wiyizereramo, First instinct. ndetse ufate umwanzuro ugendeye mu mahitamo y'ubuzima bwawe, aho ubuzima bwawe buri kukwerekeza. Apana kumva ko umuntu akubwira ngo aragukunda wumve ko agukunda, oya, wumve ni muzehe. Lower your expectations. Jya wizera ko abantu bagukorera ibintu bikeya, Having high expectations kuko niwumva ko abantu bazagukorera ibintu byinshi, abantu bakagombye kugukorera ibintu byinshi, ukabiteganya ku bandi bantu ko bazagukorera ibintu byinshi nk'aho bakurimo ideni, recipe for chronic ibyo bizakugira imbata yo kutanyugwa mu buzima bwawe. Ba bantu usanga bavuga ngo wenda wamukoreye ibintu runaka, ntabwo ari kureba ko ibyo bintu bihagije wamukoreye ngo abihe agaciro, avuga ati anashima Imana, avuga ati: "Uyu muntu yaramfashije." Ahubwo agakomeza avuga ati: "Gute utanguriza amafaranga? Gute ngira mu bibazo nari nkwizeye ko uzanguriza amafaranga?" Oya, ukumva ko nyine abantu bakubereyeho, bakurimo ideni, bagomba kugufasha buri kimwe, buri kimwe. Icyo gihe uhinduka imbata yo kutanyugwa mu buzima bwawe. of Niyo mpamvu bakubwira ngo jya wicara wumve ko udateganya ibintu byinshi mu bandi bantu. and of others Twasanze ko chronic kwiteganyiriza, ukumva ko ibintu byinshi ubiteganya mu bandi bantu, ari ibyo bazagukorera, ari ibyo bazagufasha, ukumva ko ibyiringiro byawe byose ariho biri, ibyo bintu bituma uhinduka imbata yo kutanyugwa mu buzima bwawe. in life. Niba rero bijya bikubaho, utangire wisubireho, wigaye. Ya, ayo niyo masomo twari dufite uyu munsi. Reka mbabwire ngo kora subscribe, like, share na comment. Tuzahura ubutaha. Bye bye, ciao ciao.